Shalom mwene data, amahoro y'Imana nabane nawe. Ndagusuje mu izina rya Yesu kandi nkwifuriza igihe cyose guhora ushikamye mu buntu bw'Imana. Imana impaye ijambo ngo nkuganirize riri mu Bacamanza ibice 15 umurongo wa 18 n'umurongo wa 19. Haravuze ngo agwa umwuma cyane atakambira Uwiteka, aramubwira ati wadukirishije ukuboko k'umugaragu wawe, none inyota iranyica ngwe mu maboko y'abatakebwe. Ariko Imana ifukura iriba i Lehi, amazi aradudubiza. Nuko amaze kunywa umutima usubira mu nda arahembuka. Icyo cyatumye hahembwa Enihakore, hari Lehi na bugingo n'ubu. Ndashaka kukubwira ijambo ryiza, ijambo ry'imbaraga, ijambo ry'ihumure. Ndashaka kukubwira ngo ntabwo Imana yaguhamagaye, Imana yagutoranyije, Imana yakumenye, Imana yakubumbye kera ukiri urusoro mu nda ya mama wawe. Ntabwo izemera ko ugwa mu maboko y'abatakebwe, ntabwo izemera ko ugwa mu maboko y'abakurakariye. Biriya yarambwiye ngo ahari bazaterana, ariko sinjye uzabateranije. Bazaca mu nzira imwe baje kukurwanya, ariko nzabatatanya baciye mu nzira 7. Hari igihe urwana intambara nyinshi, ukagira ibibazo byinshi, ukareba imbere n'inyuma ukabona ibibazo birakugose, ukabura ubutabazi. Ariko ndashaka kukubwira ngo ujye wubura amaso ku Mana. Imana ntabwo izemera ko wicwa n'umwuma. Ibyo bibazo urimo, izo ntambara yo kurwana, uzazimugariramo, uzazipfiramo, uzaziburiramo ubuzima. Imana yiteguye gufukura iriba, yiteguye kuguha izindi mbaraga, Imana yiteguye kuguha sapoti. Imana ni umuterankunga wawe wa buri munsi. Ni nako umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo no mu bikomeye biriho ubu ujye undambura amaboko yawe. Ndashaka kubutsa ko Imana ari umuterankunga wawe mu ntambaro yo kurwana. Imana ni umuterankunga wawe mu makuba uri guhura nayo. Imana ni umuterankunga wawe mu bibazo byinshi by'urusobe by'uburyo butari bumwe mu buzima bwawe. Imana ni umuterankunga wawe. Humura, komera, shikama. Imana yaguhamagaye yiteguye gufukura iriba, yiteguye kongera gusubiza intege mu buzima bwawe no mu bugingo bwawe. Yiteguye kongera kukuramira nk'uko Dawidi yabyanditse akavuga ngo andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anshyira iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye. Imana yiteguye kugarura intege, yiteguye kugarura imbaraga. Ongera urwane, ongera uhange amaso ku Mana, ongera uyirebeho. Ya Mana yagutabaye cya gihe byagushobeye, na n'iyi saha niyo yongeye kuza guhaguruka, yongere igutabare, idudubize iriba, wongere unywe, ushire inyota, wongere urwane kandi utsinde urugamba. Erega humura, uri kurwanana n'Imana, urwo rugamba ntabwo ari urwawe. Shalom, umunsi mwiza w'intsinzi, umunsi mwiza wo kunesha. Amen.